Iyi miryango ivuga ko itunzwe no gusabiriza mu baturage ngo akenshi babimye cyangwa bakaburaho baca inshuro ngo barataba bagasasa bakaryama bo ngo kurya kabiri kuri bo ni inzozi. Abana bacu imibereho mibi bagira nuko batiga ngo bafate abana igihe cyo mu ishuri ndibafate kubera kutagira ibyo kurya bakadusubiza hasi ntabwo tworohewe kuko twebwe kuko ntacyo kurya twebwe turya rimwe ku munsi nta muntu hano ukomeye tuzubamo twese turi kimwe turira ku isaha imwe uko tubayeho mbega gutya nta n'icyo tugira cyo kurya tujya tuvuye gusabiriza uwo mu mujyi iyo ngiyo mu bahinze nyine wanasanga nk'uko nguko ufite akazi ukaba wamufasha akaba yaguhereza n'icyo abana barya ubundi buzima tubayemo mwebwe hano tugiye gupfa n'impamo reba nk'ubu nariye ejo ubu sinzi ko ndi buronge ntacyo ndi bubone umukecuru wanjye yiwaho n'ubundi niryasabiriza rirakomeje isabiriza rirakomeje n'ubu baracyasabiriza kandi umuturage nyine agiyeho n'ubundi amufunda nk'inkondo z'imyumbati akareba kugira ngo azigurishe akavuga ati yihitize nazigurisha akagenda akagura ibyo bibogeri mu isoko byenda nazo zirahenze ni ugushyiraho nyine utungana dutya urutoryi rwa bagira urutoryi rumwe kandi unyuze intoryi zeze ntako tubayeho nabonye ibintu bino byarapanze urajya mu isoko wajya kugura ibijumba imyandiko ibiri y'ibijumba ni amafaranga 500 rero umwandiko umwe ni amafaranga 500 ubwo urumva haba hariho ibijumba 6 ubwo bijumba 6 rero nk'aba bafite imishwi y'abana ntabwo wamenya mubyeyi uko tubayeho nta nuko n'ubundi niyiyongotse yongera tuzamure turi abanyarwanda nk'abandi ni ukuri kw'imana twararenganye inzara yonyine urebye uko tuba tumeze mana yanjye ni nyagasani nzi ibyatsi icyo twajyaga tujya ni ibihama twajyaga tujya mu mashyamba amasuka yacu yose barayatwamba bakaba basaba ko bahabwa ibyo kurya cyangwa bagahabwa akazi kuko ubuzima bwabo butaboroheye kw'imana bakadushakira n'iyo myumbati twayirya tuyibonye nubwo bajya batera umuntu n'ikiro cy'ibishyimbo basa agapfa gutamiza nitwe tuvuta utarebe ko tuzananirwa baduha n'imirimo n'ibikorwa twakora twakora ntabwo wananirwa kutaba wakora wabonye icyo ukora nta kazi tubona nta hepfo nta haruguru ni uko twaheze mu bwigunge n'ubundi bwigunge bwacu ntabwo tuzabuva na viyupi ntayo baduha ari nako kazi byibura umuntu arakagenda abona akorera 1000 iyo ugiye byibura ugakorera menshi nayo 500 urayagura ibijumba kandi n'inzara yaraje mu bantu nawe n'umugabo muri 9 ibijumba bya 500 byatumarira iki mu bantu umuyobozi w'akarere ka Rusizi Dr. Kibiriga Niseti avuga ko bari muri gahunda yo gufasha abatishoboye kandi n'aba mateka yasigaje inyuma nabo barimo ubundi muri gahunda z'akarere hari gahunda zo kwita batishoboye mu by'ukuri ntekereza ko n'ubundi nabo tubashyira muri gahunda z'abatishoboye kandi tugera ahantu henshi hatandukanye muri abo nabo rero ntekereza ko badakwiriye gusigara inyuma nabo bakwiriye kujya muri gahunda zaba muri social protection kuko dufasha abanyarwanda bose muri gahunda cyane cyane tumazemo iminsi yo gukemura ibibazo by'abaturage tunabegera ariko wenda by'umwihariko hari n'indi gahunda twatangije yo kujya urugo ku rundi dusura abaturage nabo rero twabashyira muri gahunda yo kubageraho mu rugo mu rugo iyi miryango ivuga ko irembejwe n'inzara ivuga ko mbere bajya gushaka ibihamo mu ishyamba ariko ubungubu ngo nabyo byarabuze Akimana Ernest BTN TV mu Gatsiro mu karere ka Rusizi aba ni abaturage batuye mu mudugudu wa Gihinga ahazwi nko ku Mujyajyaro mu murenge wa Byimana mu karere ka Ruhango aba baturage bavuga ko ngo bamaze imyaka 2 ikigo cy'igihugu gishinzwe gukwirakwiza amashanyarazi rege ngo cyarabaruye imitungo yabo ngo kugira ngo bazanyuzemo umuyoboro w'amashanyarazi mu mirima yabo aba baturage bavuga ko ngo nyuma y'imyaka 2 batigeze bahabwa ingurane bemerewe bavuga ko ngo bakubiswe n'inkuba ubwo babonaga abakozi b'iki kigo biraye mu mirima yabo maze ngo batemagura ibikorwa birimo urutoki ikawa ibiti byera imbuto ndetse n'ibindi aba baturage barabwiye BTN TV ko ngo batigeze bamenyeshwa ko ibikorwa byabo biri mu masambu yabo bizatemwa ibyo bafata nk'akarengane gakomeye cyane kuko ngo bagakwiye kuba barategujwe bakagira ibyo basarura byamaze kwera ngenda niruka nkasanga abantu benshi cyane abasore benshi n'imihoro myinshi barimo baratemagura ndavuga nayo we niko murimo gutemagura ni nk'aho byanyuze
munsi y'urusinga cyangwa hino gatoya nti nkaba ndi hose mwahakwiriye ngo tugomba kurutema tugomba kurutema ubwo nta kindi nasubije wonyine ngo reba no mukurira musaza ukuntu batugize ngo no mukwaye niko tuwagenze imyano ibirimo no kwana ibiri ibizamutse hejuru ibitoki byose by'imyano byose bararitse ase nibyo tudashoboye gutara batwonone bikomeye ku buryo nta tuzahera barafite imihoro abakozi ngo twabonaga bamanitse ano mapoto Hevuga ko ngo uburyo ibikorwa byabo byatemwemo abaye kurengera ariko ngo bagiye batema imbuga nini kandi ngo kubwaho bari barabariwe hazacishwa insinga z'amashanyarazi gusa na bakoze ubwo bari gahari sinzi nibano bamanitse zino si babitema bavuga ngo ubwo nyine bidakora ku nsinga ariko rero banarengereye bafashe umuhanda mugari cyane narinzi ko wenda bazangiza ibiri munsi y'insinga ariko byafashe n'ikibuga n'ikibuga hangurane baraduha nicyo kibazo dufite eh nyabaduhaga niyo ngurane bari batwemereye kibuze umuntu akabona icyo nawe yirwanisha hari uwo munyeshuri ari umwana byari bitu njewe njewe bambariye 1450 na bingahe n'aga n'ijana bari badu gahubwo bagira ngo ni igitero banakwirwa urahunga eh wabegera eh ekare kipanga po Aba baturage bakomeje gutakambira ubuyobozi bw'akarere ka Ruhango babusaba yuko ngo bwabakorera ubuvugizi maze bagahabwa ingurane dore ko ngo hari haciyemo n'igihe kirekire cy'imyaka igera kuri ibiri babariwe batanya nta n'ijana barama njye mfite bagiye baduha udupapuro twa gitanse turadufite tuzerekana nta na kamwe baradu leta rwose ikaturenganura naho ubu ntanu dusigaye ariko nyine bakaduha n'ingurane y'ibyo badukoreye ku ngubu yatwica rwose yatwica koko n'ibyo byari dutungiye abana ari ku ishuri ari mituweli ari icyo barya icyo dusaba ni ukugira ngo baduhe ingurane batwemereye nta kindi bavuga yuko ubundi bino bintu byagakozwe babanje guha abaturage ingurane ikwiye ingurane yabo ikwiye ku byo bari bwangize gutyo kuko nta wanga iterambere pe turaharengane ntese ubu si tugiye gusonza yewe bino bitoki bararitse iminyagara iki banatubwiye ati mu cyumweru gitaha tuzaza mube musaruyemo ibyeze byose urabona birararitse nawe niwe wabifotoye wabibonye ikintu twamugutumaho ni uko yatuvuganira bakaduha ingurane meya bakaduha niyo ngurane bari babaruye bemeye Tumye umunyamakuru BTN TV ku murongo wa telefone agerageza kuvugisha umuyobozi w'ikigo cy'igihugu gishinzwe gukwirakwiza amashanyarazi mu karere ka Ruhango Rege ariko ntibatwitaba ndetse twabandikiye n'ubutumwa bugufi nabwo ntibabusubiza iyo badusubiza twari kubabaza byinshi ku by'iki kibazo abo baturage bakomeje kugenda bibaza Rusirwana Jean Marie Vianney ni umuyobozi w'akarere ka Ruhango wungirije ushinzwe iterambere n'ubukungu muri aka karere ku murongo wa telefone agana BTN TV yavuze ko ngo iki kibazo yacyumva nyitangazamakuru ngo abaturage batigeze babegera ariko abamara impungenge ngo igihe cyose babegera biteguye kubakorera ubuvugizi ndetse bakabishyuriza ahubwo nk'abanyamakuru mwacyumvise mwaza kutubwira abaturage bafite icyo kibazo mukababwira bakagana ubuyobozi ko mu murenge wa Byimana nta muyoboro w'amashanyarazi mushya turimo kuhubaka niba mugihuza n'ibyo ngibyo ariko hari umuturage ufite ikibazo mwamubwira akagana ubuyobozi barushaho kumenya uko kimeze Muri aka karere ka Ruhango kunze kumvikana abaturage mu itangazamakuru batakamba bavuga yuko ngo bangirijwe ibikorwa byabo nyamara ngo nibahabwe ingurane BTN TV Ngendi Mahoro Samsoni ahaninda ahazwi nko ku mujyajyaro ni mu murenge wa Byimana mu karere ka Ruhango mu ntara y'Amajyepfo Ni nyuma y'inkuru twabagejejeho kuwa gatandatu icyumweru gishize y'umuryango wa Munyaneza Jean Marie Vianney na Uzayisenga Denise basenyeweho inzu yari yuzuye mu murenge wa Jari akagari ka Nyakabungo aho bavugaga ko badafite aho berekeza uyu muryango nyuma yaho iyi inzu yashenywe bamaze kuyitanga basaga miliyoni eshatu inzu tuyubatse ibyumweru bibiri umurenge wari wahageze uratubwira unidukureho igikuta kimwe tuboherereza amafoto igikuta tugikuraho atubwira ngo nidusakara hasigaye turayisakara kwari tugiye gushyiraho umucanga nibwo bahise bahamagara barambwira ngo bari kuyisenya hari n'amafaranga yanjye narayabahaye barayarike kubacishaga za miliyoni 2,800,000 nyine igihombo gikomeye kuko nari natse kredi muri banki n'abandi baturage bagiye banguriza ungurisha ijana ungurisha 200 ungurisha turuwasa abo bose ni bantera baramerera nabi ndi mpfubyi singere epfo na ruguru na kirengera mfite mbese mumbabare mundenganure basi munkorera umuvugizi leta
kuba inzo zarubatswe ari inze eshanu iyanjye akaba ariyo bakuyemo bagasenya izindi bakazibonera ntawe mfite kuwutuza sibyo kuba turi buze tukararamo hano hejuru y'amatafari n'abana bose aho kuko na nyirinzure nta musenze mubwira ko cyo nzajya mu nzu yanjye gusa ibi bikorwa byakomereje no ku bandi baturage ariko itangazamakuru rihageze ibikorwa birahagarara aho abaturage bavugaga ko ari ukubahohotera nyuma y'aho hari abayobozi bamwe babarira amafaranga babizeza kutazasenyerwa ibintu nk'ibi nihohoterwa nihohoterwa kandi umukuru w'igihugu aravuga ati ababombye amatafari mureba barinda bashinga inzu mureba mutaniye n'abasenyi murangiza ngo muje gusenya gusa si uguduhohotera koko ni akarengane kuko nubundi aba yarateye amafaranga menshi dukwiriye ubuvugizi kuko nubundi turazira akarengane n'ubushobozi buke yadufite kuko uwifite ashobora gukora uko abishoboye n'ufite ubushobozi bukeya akora uko yifite ujya hese ni ukujya kurindagira twajya hese ahubwo ni umudukore ubuvugizi turenganurwe rwose tugasanga ari akarengane barimo kurenganya umunyarwanda izi ineza gutijya guhagarara nta kintu umuntu yashoyeho ntabavuganye n'ubwo buyobozi wenda bwo hasi cyangwa n'iki iki cy'icyemezo cyavuye no kumurengerwa iriki ubu baza gusenyera umuturage gutya inzu yuzuye gutya bakabona ko ari bugeheye tugasanga ari ihohoterwa ryo kuduhohotera kubera ko tutagira uruvugiro turabwira nde uwitwa ngo ni Sedu w'akagari niwe ubashoye yaje guhagarara hano ubwo nibasenye ubasenyera umuturage kugira ngo bigende bite koko umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Jari yabwiye BTN TV ku murongo wa telefoni ko iki kibazo atakimenye gusa nagira ubutumwa agenera aba baturage muri rusange ikibazo ntacyo tuzi ariko nanone ibintu ni bibiri cya mbere ni ukureba ko uwo muntu yujuje n'ibyangombwa byo gusana cyangwa byo kubaka ikindi ni ukureba impamvu yasenyewe iyo arasenyewe kubaka kubera ko iyo nta byangombwa hari akajagari ibi byo tubifite mu nshingano gusenya inzu zubakwa mu kajagari ntacyo uguze umuntu umuturage yaka kugira ngo yubake ibyo ngibyo se avuga by'uko ngo mwamusabye gusenya igice kimwe agasakara ikindi ibyo hari byo muzi ntacyo nzi ntacyo tutamenye ariko ntacyo abo muturage ntawo ubutumwa bwa mbere ni uko abaturage bagomba gusobanukirwa igikorwa cy'imiturire mu gihugu cy'i Kigali bakamenya icyo umuturage asabwa kugira ngo ature cyangwa yubake aho kugira ngo bishore mu kubaka badafite uruhushya cyangwa batabigemerewe n'ubuyobozi bakarindiye imitego n'aba bantu babaka amafaranga bajye babatubwira bariyo abantu nta muntu wemerewe kuza kwaka amafaranga umuturage kugira ngo yubake iyo ni ruswa areze ni kandi aribyo tubasaba batubwira abo bantu babaka amafaranga batubwira ati nahaye mukanaka amafaranga benshi mu baturage basenyerwa w'amazu bakunze kumvikana mu mujyi wa Kigali bavuga ko bitagakwiye ko basenyerwa kuko usanga ariyo mikoro baba bafite na cyane ko usanga ahantu bubaka batajyanye n'ubushobozi bwabo ntiryari mu Rwanda wabonye batanga ibyangombwa byo kubaka ni bangahe rubanda rugufi babiha ni bandi bashyiraho amananiza baravuga ngo ni 2020 wabijyana bakagusaba ibintu udashoboye kandi ubushobozi bw'abaturage ntabwo bungana mu Rwanda hari abaturage b'abakene n'abakire bagomba gushyira rero mu byiciro abantu bakagira ubwo bagomba kubaho abantu ntabwo ubushobozi bwose bungana iyo ugiyeyo bagucisha hirya bakagucisha hino bakaguca amafaranga utabasha kubona icyangombwa gitanga ari uko umuntu ari afite pariseri yujuje ibyangombwa noneho kandi ya pariseri igihe ifite ubushobozi bwo kuyibona nta cyangombwa cy'inkarakara basaba ubwo yarabajijwe n'itangazamakuru amaherezo y'iki kibazo cyo gusenyera abaturage umuyobozi w'umujyi wa Kigali Rubengisa Pidance yavuze ko abubatse mu kajagari nta yandi mahitamo atari gusenyerwa kuko batakwemera ko umuturage w'umujyi wa Kigali yakwicwa n'inkangu cyangwa se ibiza bitewe n'ubwubatsi butajya n'icyerekezo cy'umujyi wa Kigali ngo kuko unasanga abaturage kubera kubaka bacunga n'abayobozi kujisha aho yatangaje ko bidakwiriye ko hagira umuturage ubura ubuzima kubera uburangare bw'ubuyobozi ngo naho ngo abayobozi babeshya abaturage bakabaca amafaranga uwo bizagaragara ndetse hakaboneka n'ibimenyetso bimuhama azafatirwa ingamba zirimo no gukurwa mu mirimo ibarushimwe biwe iki Kevin Christian BTN TV i Kigali.